Reka sabe babasore b'inkwakuzi n'inkumi mutambuke hano turirimbane, ndetse n'abandi bose mushoboye muhaguruke turirimbane indirimbo ivuga ngo ni naraha na furaha Yesu aliniokoa. Hallelujah. Thank you.
Munyemerere mubifashe mwokabyaramwe iminota ibiri yonyine twongera twibuke gakondo y'iwacu hallelujah yo hallelujah yo hallelujah imani bahumugitsa feranda garzofe ubu ngubu abantu baramugaye basigaye bavuga gukoma amashyi mwokabyaramwe do nuko imani tubabarire reka twiyibutse ibihe Yo hallelujah! Hallelujah! Imana bakirire ne. Amashi gusa namapendo twagiye. Ndababanziriza ni mugi mwibaze.
imbaraga z'umutima ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima ariko ibihe Ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima
makumyabiri na kabiri no kuri makumyabiri n'icenda murongo wa makumyabiri n'icenda haravuga ngo Yesu arabasubiza ati mwarahabye kuko mutamenye ibyanditswe cyangwa imbaraga z'Imana mu kuzuka nta kurongora kandi tibashingirwa amen Bwana sifiwe muri iyi minota itanu natekereje ko tuvuga hejuru y'imbaraga z'Imana haleluya kandi turavuga imbaraga z'Imana mu buryo butatu amen iri jambo ni igihe Yesu yari kwasubiza abasadukayo kuko bari ko badiskita hejuru y'umuzuko haleluya bari ko bavuga ko nta muzuko uhaba ngo baravuga ngo Mose yarababwiye ngo umuntu nashaka umugore ngo agapfa ngo namara gupfa ngo murumuna we azamuhungure nuko ngo bageze kuwa karindwi haleluya ngo barangize bamubaza ikibazo baramubwira ngo none mwizuku wa mugore azaba wandi ko murumva ko babajije nk'ikibazo nyine nuko ngo barangize Yesu Kristo arababwira ngo mukuzuka mwarahabye kuko mutamenye ibyanditswe buri iyo umuntu atazi ibyanditswe habe no kumuyobza biroroshe ngo mwarahabye kuko mutamenye ibyanditswe ngo n'imbaraga z'Imana ngo kuko mwizuka ngo ntakurongora kandi ntagushingirwa turavuga imbaraga z'Imana haleluya haleluya imbaraga z'Imana zirakomeye kuruta uko twebwe twobitekereza tubishize mu bitekerezo byacu uko bingana zo dusiga kuko imbaraga z'Imana zirenze uko twobitekereza twebwe haleluya ndashimira umubyeyi wanje niwe wabidufashijemo nubu tuba mu rugo rwiwe Imana yo mu ijuru iguha umugisha haleluya imbaraga z'Imana zirakomeye turavuga imbaraga z'Imana ubundi hano mu isi hari ibintu iyo ubifite uba ufite imbaraga ubwiye ufite abantu uko umungana n'imbaraga ubumenyi n'imbaraga haleluya igihe n'imbaraga kuko igihe ni uko mpagaza n'igihe haleluya ariko turavuga hejuru y'imbaraga z'Imana z'uburyo butatu imbaraga ya mbere turavuga imbaraga yitwa exeskatos ni imbaraga zinesha isi duheze icyubahiro haleluya imbaraga yitwa exeskatos ni imbaraga zinesha isi ubundi hano mu isi dusenga kubera ibintu bitatu dusenga kubera ko twambaye umubiri tugasenga kubera ko satana hari tugasenga kubera isi kandi ibyo ngibyo nibyo duhanganye haleluya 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 nari z'imbaraga zinesha isi izi nizo mbaraga tubuze nizo mbaraga zikenewe kuko turi mu isi kandi iki kibuga ngo hariho benshi bagikiniyemo haleluya imbaraga zinesha isi bene data hano mu isi turahanganye ni ukuvuga ngo hano mu isi twasizwe mu ntambara haleluya rero muri izo ntambara twasizwemo tugomba guhangana ni ukuvuga ngo utabaye maso iyo ubaye nk'umangamanga bukeya ubundi icyo turwana nacyo ni icyaha buri icyaha ni umwanzi w'umukirisitu haleluya duheze icyubahiro haleluya twihuta simbisobanura imbaraga ya kabiri ni imbaraga yitwa pinatex iyi pinatex ni imbaraga zizura ibyapfuye cyangwa se zizura abapfuye Yesu Kristo igihe yagiye kuzura Lazaro buriya ikibazo umaranye uko kingana kose hari imbaraga zoshobora kukizura haleluya Yesu Kristo ntiyacishijwe intege ngo acike intege kubera ko Lazaro yari amaze iminsi ine mumva oyaye kubera imbaraga zari zimurimo yaraje gusa aravuga ngo nibakureho igitare arahamagara ngo Lazaro we yego haleluya Lazaro we Lazaro kanguka Lazaro yamava mu bituro hari imbaraga z'Imana zizura ibyapfuye ibibazo ufite bisa n'ibyaboze cyangwa se bisa n'ibyapfuye hari imbaraga z'Imana zo bizura muri uyu mugoroba haleluya amen hari imbaraga z'Imana twihute nuko dunamis imbaraga ya gatatu ni imbaraga yitwa dunamis iyi imbaraga ni imbaraga zimenagura ibitare ubundi bitare bigereranywa n'ibigeragezo haleluya buriya iyo umuntu afite imbaraga z'Imana uzubwira ikigeragezo ukakibwira ngo
mwizina ry'umwami Yesu. Hallelujah. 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 Shirimbaraga mwizina ry'umwami Yesu. Ubundi abunda bakirisitu twagize ikibazo. Ni gute turi mu gutinya imbaraga z'umwijima? Kandi akaba arizo twakira. Ubu nyine noza nkaguhanurira nkakubwira ngo Benoit tubonye ugize ikibazo hari accident. Nibyo wokwakira. Kuruta izi imbaraga z'Imana zikurimo ariko imbaraga z'Imana dufite ni imbaraga zimenagura ibitare cyangwa se ibigeragezo. Haleluya, haleluya. Dutambuke hari ahantu hatatu imbaraga Imana yashize imbaraga zayo. Haleluya. Ahambere ni mu ijambo. Buriya Imana ije kurema isi yari kuvuga, yari koresheje ijambo, yari kuvuga ngo baho isi kabaho. Haleluya, avuga ngo tureme umuntu bikabako. Ni ukuvuga ngo mu ijambo iyi Bibiliya ifite imbaraga zikomeye. Nimba ufite ikibazo gikomeye muri iri joro ugitangarize itangazo ngiri. Haleluya, haleluya. Mu ijambo mu ijambo harimo imbaraga, harimo imbaraga zirema. Haleluya. Habe n'umugaragu wayo igihe yagiye guhanurira amagufwa yarebwiye ngo baho yakoresheje ijambo. Haleluya. Ijambo rirarema, ijambo rifite imbaraga zo guhindura. Ubundi habe n'ubukene uzobutangariza ijambo, kuko ijambo ntiryaje gukiza imitima gusa, ryaje no gukiza n'ibi bindi bisa no mu bifatika. Imbaraga z'ijambo. Haleluya. Ni ukuvuga ngo iyo wiringiye ijambo ry'Imana nta kintu na kimwe kizaga imenagura ibitare bisa n'ibigeragezo bigusikamiye. Kandi ibyo ngibyo turabifite mwa bakirisitu, dufite ibidusikamiye by'ibigeragezo. Haleluya. Ahandi hakabiri Imana yashize imbaraga zayo ni mu maraso. Haleluya, haleluya. Mu maraso, nukuvuga ngo mu maraso, haleluya, hari imbaraga. Ubundi amaraso y'umuntu nimwo habamo abasirikare. Abasirikare baba mu maraso, amagrobire blanc n'amagrobire rouge. Ndagira ngo nuko ni ukuvuga ngo niyaza kubitana, niyaza rwana kugira ngo hatagira ecole étrangère yinjira mu mubiri. None nimba mu mubiri mu maraso y'umuntu harimo abasirikare, muratekereza ko mu maraso ya Yesu Kristo? Haleluya, haleluya. Mu maraso, haleluya. Dufite ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo. Nimba uzi ko ufite ikimenyetso cy'amaraso, ugende uceke kutuze tukazubona umuntu ngo baba iki. Haleluya, haleluya. Hari abantu abakristo twabaye abanyabwoba, yabona uko dufite ikimenyetso cy'amaraso, ariko wareba gusa umuntu witambukira cyangwa wagusuye ukazamukomesha ngo mu izina rya Yesu. Kandi dufite, turiho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu ikashe. Imana yashize imbaraga mu maraso. Amaraso afite kuturinda. Amaraso ya Yesu Kristo azatwoza tukababere. Urebe buriya umutima winjije icyaha ni virusi uba winjije. Haleluya, reka tambuke. Aha gatatu Imana yashize imbaraga ni mu izina ku musaraba. Mwaba Kristo umwe itangazo. Nibazoza bakubwira ngo se dukomoka he? Tahanda abakristo dukomoka ni ku musaraba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni ukuvuga ngo ku musaraba niyo tuvuka. Abakristo tuvuka ku musaraba, kandi niho isafari y'abakristo yatangiriye, ni hariya ku musaraba. Ku musaraba niho twaherewe izina ryo kwitwa abana b'Imana. Haleluya, haleluya. Turi abana b'Imana, twabiherewe hehe? Ku musaraba. Izina shambo ry'Imana ribane namwe. Oh,
I'm gonna go.